Bamaze kugirwa umwe n'amategeko ya Kiliziya. Esperance, reba Beni maze umuhe ibiryo mwatekeye mu gikoni cyanyu, umutorere akabangutse, maze ababishoboye muze guhuza ibiganza. Urakoze cyane. Nanone kandi singiza Beni nawe ku gasahani, nta kibazo. Ibindi turakoresha iriya yonyine gusa, nta kibazo. Beni, nawe urabigenza gutya. Mare ugeje ubuzane biriya birahuri byombi, sibyo? Beni, mutorere nawe umutamike, uti ni uku niko tuzajya tubigenza. Urakoze cyane. Bana bacu, muze rero mwakire. Rambika hano, babazanire ibirahuri byanyu, turimo turihuta. Marraine rwose, basingiriza ibirahuri byabo. Singiriza Beni, urongera kandi. Beni, reba Esperance, urabona iyo nzobe ni amata. Umusomye kabiri, mwegere rwose umusomye neza. Beni, bigenze uko wari ugiye kubigenza, mwongere kandi. Urakoze cyane. Esperance, egera Beni maze umusomye rwose. Urakoze cyane, mwongere kandi. Mwahujije ibiganza tugashimira abana bacu. Ibyo birahuri rero musingize marraine, maze muze kudufasha rero musubire mu byicaro. Oya, tugiye kujya ikambere ko turakoresha umwanya neza. Ibindi byose tutakoze muri uno mwanya turaza kubikora nyuma. Ikindi cyongeyeho, ibijyanye n'amashimwe, sibyo? Hari ibintu byagiye bivugururwa mu mucyo, sibyo? Perezida wa mutualité hano azaza kubibasobanurira neza, abasabye gushima n'abafite impano nyinshi. Fe mpagaze hano mbere y'abana bacu bakoze bino birori. Ni ukuri ibi bintu sinari nsiteguye, ahubwo byari ku mugambi wabyo kugira ngo anereke ibirori. Ni ukuri nabyifuzaga kenshi ariko sinabibona, ariko Imana ngeze kuri uno munsi, ndabishimiye cyane. Ubundi rero igihe twashaka gusaba, ntibatwangiye, baratwemerera, birakorwa kugeza kuri uno munsi. Tworeka gushima Imana. Ubundi rero nshimiye nyine batuzaniye umugeni, bakaba bamutuzaniye, turishimye cyane rwose. Nshimiye umuryango wacu abashunga, hariho murumuna wanje ubihagarariye, ko muramubona hano, uwo niwe utubanjirije imbere yacu. Ni ukuri sinoreka kumushimira. Haleluya! Icyo nshimiye ba manyana yanje, nubwo bamwe batabonetse, ariko abahari bose ndabashimiye. Nshimiye ba databukwe, nuko basubiyeyo ariko nababonye. Nshimiye abashunga bose ko bizi ko bangana. Ni ukuri nanezerewe rwose. Nshimiye ba miyomba aho mvuka. Haleluya! Ni ukuri nanezerewe kubona miyomba hano. Abatamuzi, ni je wa mbere muri uriya muryango w'abahenda bose, ni wa mbere. Icyongeyeho nshimiye roho muceceke. Nshimiye nyine nanone abavandimwe n'inshuti zacu n'abaturanyi banitabye muri ubu bukwe. Ni ukuri nanezerewe, nanezerewe rwose. Ni ukuri nishimye cyane. Nshimiye nyine kubona nyirarume w'umuhungu mu ruhande rw'abanyabyinshi. Haleluya! Ni ukuri nanezerewe rwose. Nshimiye abakobwa bose iyo bava n'iyo basha, kandi naranezerewe bagituse ku irembo, ndanezerewe cyane. Haleluya! Amen. Ni ukuri nishimye cyane kubona. Abantu b'iwacu tibari bazi kuko mpano batekereje kuko tibagize kuko ari kure, ariko babonye bahakandagiye, ndishimye cyane. Kuri ubwo reka dusoza duhereza abandi umwanya kugira ngo icongeyeho. Nshimiye pasiteri ariryo terero ryiwe, nahaguruke. Ni ukuri nishimye cyane kubona antunganyije ubukwe bw'umwana, ni ukuri nishimye cyane. Ubundi kandi nshimye iterero iryo nsengeramwo, tibantengushe, abo natumiye bose baranitabye. Haleluya, haleluya! Ni ukuri ibyo byose Imana izabaheza umugisha. Ubundi abana bana abasore bacu, ni ukuri tuzabatera inkunga kugira ngo tubahereze inka. Imana igana umugisha twese, amina. Kandi abasore bo batarabikora, bataraca muri haleluya no kubomboka abasore. Bwana asifiwe. Ko ndumva abasore ngomba kubibabwiraho cyane. Abasore nimwumve, abasore bari aha nimwumve, ntimukabombore cyangwa ngo mubomboke. Iryo ni itangazo. Reka mbabwire impamvu imwe naje kubona. Buriya utaratakaza umugisha cyangwa utarakora igikorwa kimwe kidahwitse ntazamenya kuko ari bibi, ariko uwabikoze azabasha gusobanukirwa kuko ari bibi nyuma, kandi atakigaruriye uwo wa mwana. Mu buzima iminsi itatu mikuru bazatubwira ngo kuvuka niyo munsi wa mbere mukuru, kandi umuntu azawubaho atazi ko ariho. Umunsi wa kabiri umuntu azagira nawo ni ugupfa, uwo ni uwa gatatu ni ugupfa, naho ntaba ari muri ubu buzima bw'isi ngo amenye ibyabaye nyuma y'uko yapfuye. Ni ukuvuga ngo umuntu agira umunsi umwe gusa, umunsi umwe gusa muri iyi si mwiza uryoshye umeze neza. Uzuhamagaza ba nyirasenge bari mu hehe na hehe na ba nyirarume n'abandi bose bakaza, ni umunsi w'ubukwe. Haleluya! Rero kuwutakaza, uwutakaje umunsi umwe ugira mu buzima. Ikindi, gusezerana igituma ari ngombwa. Ejo bundi bamaze kubombora no kubomboka, baraje ngo ntitubababariye mu rusengero. Twarabikoze, twarabababariye. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Tumaze kubikora nanone ntibyabaye ngombwa ko barekera aho ngaho, kandi kurekera aho ngaho ntabwo ari ngombwa, si byiza. Igituma atari byiza, nta masezerano namwe yanditse, nta hantu na hamwe, nta kanwa kabo kigeze katura ngo iby'amasezerano yabo y'imibanire yabo. Uyu munsi niwo munsi wa mbere bagiye kwatura amasezerano bayavugisha akanwa kabo, niwo munsi wa mbere bagiye kugira amasezerano yanditse nk'umugore n'umugabo. Haleluya! Ni ukuvuga ngo ababombotse n'ababomboye nta masezerano bafitanye, nta n'aho byanditse. Niyo mpamvu ari ngombwa ababikoze nimuze mwiyandikishe tubasezeranye, mugire amasezerano, muje no muri leta babasezeranye, mugire na nyuma y'aha rero utangiriye mu itorero, na nyuma y'aha uzatera intambwe uje gusezerana muri leta. Ni byiza kugira amasezerano yo mu itorero no kugira amasezerano yo muri leta. Reka tutangire ku gikorwa yari, niyo mpamvu nari nsobanuye ukuntu adatwikiriye nuko yatwikuriye. Ubu rero. Nimurebane mu maso, umufashe urwo rurabo, umwambike impeta. Ataramwambika impeta, reka babanze basezerane. Aramwambika nyuma yo gusezerana. Reka turasoma amasezerano, hanyuma abone kumwambika impeta. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ni byiza ko amwambika amasezerano. Impeta ni iy'amasezerano yamaze kurahira. Tugiye gutangira n'umugabo, tuzajya dusoma uko tuzajya dusoma niko azaza asubiramo. Ubwo tugiye gusoma: Jewe Serugo Beni, Yewe Serugo Beni, nemeye ko wewe, nemeye ko wowe, mukobwa Jana Esperance, Esperance, umbere umugore mbere umugore w'isezerano, w'isezerano, nzabana nawe nzabana nawe iminsi yose iminsi yose yo kubaho kwanje, yo kubaho kwanje, mu bukene mu bukene no mu bukire, no mu bukire, mu byishimo mu byishimo no mu mubabaro, no mu mubabaro, mu ndwara mu ndwara no mu buzima bwiza, no mu buzima bwiza, tubyaye tubyaye cyangwa tutabyaye, cyangwa tutabyaye, nzagukunda, nzagukunda, kubahe mwubahe mu bihe byose mu bihe byose tuzaba tukiriho, tuzaba tukiriho, kugeza ubwo kugeza ubwo tuzatandukanywa tuzatandukanywa n'urupfu n'urupfu cyangwa Yesu Kristo cyangwa Yesu Kristo agarutse. Imana izabifashe, Imana izabifashe. Bwana asifiwe sana. Sawa, reka twumve. Bwana asifiwe sana. Reka twumve n'umukobwa. Bwana asifiwe sana. Reka twumve n'umukobwa. Jewe mukobwa Jana Jewe mukobwa Jana Esperance, Esperance, nemeye ko nemeye ko wewe Serugo wowe Serugo Beni Beni umbera umugabo mbera umugabo w'isezerano, w'isezerano, nzabana nawe nzabana nawe iminsi yose yo kubaho kwanje, iminsi yose yo kubaho kwanjye, mu bukene mu bukene no mu bukire, no mu bukire, mu byishimo mu byishimo no mu mubabaro, no mu mubabaro, mu ndwara mu ndwara no mu buzima bwiza, no mu buzima bwiza, tubyaye cyangwa tutabyaye, tubyaye cyangwa tutabyaye, nzagukunda, nzagukunda, nkubaha kubahe mu bihe byose mu bihe byose tuzaba tukiriho, tuzaba tukiriho, kugeza ubwo kugeza ubwo tuzatandukanywa tuzatandukanywa n'urupfu n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse. Imana izabifashe. Bwana asifiwe. Reka bambikane impeta. Turatangirira kuri Serugo yambika mukobwa Jana impeta. Zirihe? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Indahiro bamaze kurahira, Bwana asifiwe, bagiye kwikomeresha kwambikana impeta. Izi mpeta nazo ntizifite ahantu hacitse, nibwo isezerano ryabo naryo rifunze. Bwana asifiwe sana. Twebwe iyo tubasezeranya mu rusengero, si nk'ibyo mu mategeko bazavuga ngo mugende muzo ngo nibyanga muzogaruke hano. Twebwe tuba tuvuze ngo mugende mubane iteka ryose, mwomatanwe. Bibiliya ntagatifu yavuze ngo ni ukwizirika. Umugore uzamwizirikeho, muko umwizirikeho, nawe serugo uzamwizirikeho, muzomatana. Reka dusengere zino mpeta. Hanyuma bazambikane. Turagushima, Uwiteka Nyiringabo. Izi mpeta bagiye kwambikana ni impeta zakozwe n'abantu, ariko zigaragaza amasezerano yawe basezeranye imbere y'abantu benshi, ndetse basezeranye imbere y'Imana, basezeranye kutazatandukana iteka. Turasaba, Uwiteka Nyiringabo Mana, kuzabikomeresha ijambo ryawe, ndetse ukazabafasha mu buzima bwabo bwose, kuko bagiye kubana ubuzima, batangiye ubuzima bwo komatana, batangiye ubuzima bwo kubana ubuziraherezo. Niyo mpamvu tuvuga ngo Data uzabafashe, ndetse ubwo bazaza baboneza impeta baza bibuka kuko basezeranye imbere y'Imana n'imbere y'abantu kuzabana iteka ryose. Ni ku bw'izina rya Yesu dusabe twizeye ko kubikoze, amen. Reka tubahe impeta kugira bambikane. Barabikora turi ko dusoma. Reka dutangire n'umugabo serugo. Ngahe fata ukuboko, nashyira ukuboko hejuru. Tugiye gusoma, uzaza usubiramo. Reka turahire. Njyewe Sebasore Dieudonné, mu bubasha mpabwa n'Imana n'itorero Fosquare, mpamije ko wowe Serugo Beni, nawe mukobwa Jana Aime Esperance, mubaye umugabo n'umugore. Icyo Imana yafatanyije ntihagire uzagitandukanya, uhereye none ukageza iteka ryose, amen. Reka mugihagaze, twabageneye certificat nk'itorero. Ubundi mu buzima busanzwe umuntu aza afata certificat ari umuntu umwe ku giti cye, ariko iyi ni certificat itari iy'umuntu umwe, ni certificat y'abantu bombi babiri. Niyo certificat umuntu agira mu buzima isangiweho. Rero uyu munsi reka dusabe ngeneye tambuka uzuyibashikirize. Hari indi mpano itorero ryabageneye, nayo reka dusabe Pasita Kizuga naze ayibashikirize. Sawa. Bisaba ko mwicara. Amavuta igiciro cyinshi, yambutse ingoma zose arisize, yandomoje, yandomoje. Amavuta, amavuta y'igiciro cyinshi. Amavuta, amavuta inguma zose nanjye ndi mubo, nanjye ndi mubo, nanyuze babaye, angirira n'urukundo, aranyobora, arangiza ishuri imyenda yanjye yose. Nanjye ndi mubo, angirira, aranyobora, kajya ndirimba urukundo rw'umukiza baguye ku ishima. Kajya birata umusaraba wa Yesu wabereye ibyiringiro. Kajya ndirimba urukundo rw'umukiza baguye ku ishima. Kajya birata umusaraba wa Yesu wabereye ibyiringiro. Dukure hano wa. Umva umukaraza wacu, abantu bareke gusakuza, sibyo? Twaje mu bukwe, abantu barimo basakuza bareke. Wowe urimo ukata igisirimba, nakubwiye ngo ugikate. Umwanya ni wowe uyoboye se, aho wari ugeze kubitiramo. Haleluya! Mwebwe nababwira iki? Umwe aracana iziko rye maze dukomerezeho. Twagiye. Murakoze cyane, muzi ibiganza maze dushimire abana bacu. Murakoze rwose, murakoze rwose. Barafata akantu ke agakuramo gakoni kawe, ubwo ni urukwi, ushobora kuvuga ko ari umukarati. Maze umuhanga mu gikoni arimo araberekera. Mureke kurambirwa, sibyo? Mufatanye mwembi. Uti izi nkono, cameraman, ba cameraman basigaye bagira amategeko menshi. Ati nimufate gutya. Murakoze cyane, nimumanure maze mudukatire uyu mutsima. Gahoro gahoro, mumanure mwembi. Mwitonde, barabikora neza. Ibi ngibi ni ibimenyetso by'ubufatanye. Ati tuzajya tubigenza gutya. Murakoze cyane. Naberekere ukundi, mwongere mukore indi insigne, maze tuze tubisabire uko mubigenza. Murakoze cyane. Manure uwo mushyo maze dukomerezeho. Fata ingofero wisingirize Beni na Esperance. Siga inkoni. Uko tubigenza, aya ni amafoto atangwa kandi azakenerwa. Ababyeyi bacu, reka mbasabe muwe ntabigira hino gutya gutya, igira hino. Nibamara barabafotora, mwigire hino mbere. N'aba babyeyi mwigire hano hino. Impamvu nabigize gutya, tugiye gutanga impano. Reka dusabe Esperance na Beni mufate iyo ngofero muyisingirize papa na mama, mutere intambwe mubasange, muyifateho mwembi. Impamvu biba bimeze gutya, iri ni ikamba abana bategurira ababyeyi, bisobanura ngo babyeyi mwarakoze, mwe mwabyaye mukaduheka kuri none bikaba bimeze gutya. Twabateguriye ikamba ry'icubahiro ry'umuryango. Nanone kandi Beni yaratojwe, ntabwo yakora mu ruhanga rwa sebukwe. Ndaza kwisabira Esperance wenyine. Esperance, afate iyo ngofero urebe papa, maze umwegere uyimwambike neza cyane. Ababishoboye muhuze ibiganza, dushimire abana bacu. Murakoze cyane, murakoze cyane. Nanone kandi hari inkoni igira hino. Ati nyambare neza. Genda wongere kandi usingirize iyo nkoni, wisingirize Beni ndetse na Esperance, muyitambike papa na mama bayifateho. Ziriya ni impano z'umuryango. Impamvu ingofero yambara papa ni umutwe w'urugo, ndetse n'inkoni kuko na mama afite, ariko bombi ni impano zabo. Babyeyi, mwarakoze, turabashimiye, mwabaye ababyeyi, mwatureze neza. Uyu ni umunsi wo kubereka ibyishimo biri mu mitima yacu. Iyo ngofero n'inkoni, papa, ejo utazasitara ukagwa, ubutware buzahora iwawe ndetse n'urukundo uzarudusakazeho jyewe n'uwo nakunze. Fata iyo ngofero neza, iyo nkoni neza, maze uyisingirize papa. Ifate neza. Ati papa, ngiyi inkoni nguhaye. Muhuze ibiganza tubashime. Urakoze cyane. Maze nanone hari igiseke Beni yateguriye mama Esperance. Gisingirize Esperance ndetse na Beni. Icyo giseke muragifataho mwembi, wewe na mama na papa. Papa ushobora ukuboko ugifateho na mama agifateho. Iriya ni impano y'ababyeyi, nubwo ihabwa mama, ariko ni impano y'umuryango. Uti mama tuzaguhorane, wagize neza cyane, wowe wambyaye ukampeka kuri none bikaba bimeze gutya. Nguhaye ishema n'icyubahiro mu ruhando rw'abantu bangana gutya. Mwahujije ibiganza mugashimira ababyeyi. Murakoze cyane. Fata icyo giseke wisingirize mama. Murakoze cyane, murakoze rwose. Maze muhagarare, kiraza kugaruka nta kibazo. Reka sabe papa na mama mwigire hirya, ariko ntimwicare, mwigire hirya kugira ngo twerekere hano hino naho, sibyo? Nanone kandi tugiye kwerekera ku ruhande rwa Beni. Mwana wacu, ngwino wewe ufite inkoni n'ingofero, tera intambwe, fata ingofero uyisingirize Beni na Esperance, ingofero yonyine. Urakoze cyane. Hindukira uhagaze hariya. Esperance na Beni bambwiye ngo nkubwire wowe, mwebwe babyeyi, uti mwe mwatubyaye mukaturera kuri none bikaba bimeze gutya. Twabateguriye ikamba ry'ababyeyi. Beni na Esperance, musigirize papa na mama, mufate kuri iyo ngofero. Babyeyi, uti tuzabahorane, Imana izabaha umugisha, mwatugiriye neza kutubyara mukaduheka kuri none bikaba bimeze gutya. Twabateguriye ingofero, ikamba ry'ababyeyi. Nanone kandi Espe, ndabizi ko warezwe, iyo ngofero ndagira ngo Beni wenyine ayifate ayambike papa. Ni abantu mwe ababishoboye muzi ibiganza. Mubyeyi wacu, turamushimiye. Uti kandi tuzaguhorane. Iryo ni ikamba ry'ababyeyi rya Nyagasani, uzaryambikirwa mu ijuru. Siko bimeze? Mwongere amashyi kandi mushime rwose. Murakoze cyane. Bino ni inkoni, tera intambwe. Abantu mwe, iyi nkoni yakumbuza abantu amasuvuriro. Tera intambwe maze uyisingirize Esperance ndetse na Beni. Iyo nkoni muyitambike, papa na mama bayifateho. Iyi ni inkoni isobanura ubutware bw'urugo. Atejo papa utazasitara ukagwa, twaguteguriye inkoni y'ubutware, tuzaguhorane nawe. Imana yo mu ijuru kuduhere umugisha. Nanone kandi Beni, ifate iyo nkoni neza, wegere papa uyimuha, ifate neza. Mwa bantu mwe, nimuhuze ibiganza. Murakoze cyane, murakoze cyane. Nanone kandi hari igiseke. Tera intambwe maze usingirize Esperance ndetse na Beni. Iki ni igiseke bateguriye ababyeyi. Papa na mama murongera mugifateho mwembi maze baze kubafotora. Uti mama we watubyaye ukaduheka, muno harimo impano naguteguriye wowe wabyaye Beni akankunda, akankura mu magana menshi y'abakobwa ari aha hanze. Kuri none bikaba bimeze bityo, turamushimiye. Murakoze cyane. Nanone kandi singiriza mama icyo giseke agifate neza. Mugihagaze gutyo, reka dusabe ufite cya giseke ku ruhande rwa mama Esperance akimusubize, maze dusabe papa na mama mwigire hino, mwegere abana. Papa Espe urasubira ku ruhande, mama yegere Esperance gutyo. Ndasubira kandi mbahindure, ariko mwagize ishari. Murakoze cyane, murakoze cyane. Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane, murakoze cyane. Iriya foto kuva nava muri byeri niyo yambaye. Amafoto yakomeje gucicikana. Murakoze cyane. Ariko nanone ndabayobora kandi uko tuza kubigenza, sibyo? Ongera ufate iriya foto kuriya bahagaze, mwegere abana. Esperance, wewe nta kuboko utsura kwashyira. Mundebe hano, murebe muri kamera, sibyo? Murebe imbere. N'abantu mwe, ibi bintu ni byiza. Murakoze cyane. Nanone kandi turaza gusaba papa, ba papa bombi genda bongere kandi ba mama araja ku ruhande na mama, ababyeyi begera abana kandi aba papa begera abana babo. Murakoze cyane. Mama Esperance urajya ku ruhande nawe, papa yegera abana, sibyo? Muhagarare gutyo. Iriya foto nayo mushatse mwahuza ibiganza. Murakoze cyane babyeyi, ni ukuri Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Reka tubasabe muje mu byicaro. Murakoze cyane, babatwaze ibyo biseke. Urakoze cyane papa, murakoze. Maze rero hasigaye impano z'aba bageni bacu. Reka dusabe ufite impano Beni yageneye Esperance utere intambwe. Abantu barimo basakuza inyuma si byiza. Fata iyo mpano isingirize Beni. Maze rero uko bimeze nuko Esperance, iyi impano bisobanura iki? Gift mu Cyongereza cyangwa se cadeau mu Gifaransa. Impano ni ikimenyetso cy'ubwuzu buba bugukubiyemo kugira ngo wereke mugenzi wawe ko umushimira. Esperance rero, Beni yambwiye ngo nkubwire ngo mu magambo mwavuganye yose wakomeje uvuga gusa ngo yes, kuko utamubangamiye mu rukundo, yakugeneye impano. Muzi ibiganza, musingirize iyo mpano. Murakoze cyane. Kare nawe waza. Murakoze cyane. Nanone kandi ni Kavumu Kajumu, Esperance nanone yagennye impano ashaka guha Beni. Tera intambwe, singiriza Esperance iyo mpano. Murakoze cyane. Beni, Esperance nanjye yambwiye ngo nkubwire ngo bya bindi byose mwavuganye nawe ntiwahindutse mu magambo, wahise umbwira amagambo nanjye nikirije, numvise byose ko ari ukuri. Niyo mpamvu kuri none bimeze gutya. Ati rero bizahore gutya, tuzahore twizerana, duhore dukundana, nakugeneye impano iruta izindi. Rero ababishoboye muhuze ibiganza maze Esperance yamusize. Murakoze cyane, murakoze rwose, murakoze rwose. Maze rero pare n'abatwaze tuze. Bwana nasifiwe. Duhe Imana icubahiro. Bwana asifiwe. Bongere. Duhe Imana icubahiro. Bwana nasifiwe. Murakoze cyane. Reka dushime Imana. Imana ishimwe. Hari ubundi mwari mwambona rino sapu? Iyi sapu ni Imana yitanze. Imana ishimwe. Dushimye Imana kuko iduhaye uyu munsi mwiza. Imana umunsi yateguye yonyine, twe ntitwabigizemo uruhare. Imana yaragiye irabikora yonyine, itegura uyu munsi, irazira aho duha nk'ababyeyi ngo tuwugaragaze gusa, ariko n'Imana yawuteguye irawukora yonyine. Iyo tutazi ibyo tutazi, uyu munsi birabaye. Imana ishimwe. Ni ukuvuga ngo Imana ikora ibintu byinshi kandi byiza. Buriya iyo bavuga ngo Imana ni nziza, hari igihe ntabwo ari isura yayo, ni ibintu, ni ibitangaza iba yadukoreye. Ni ukuvuga ngo Imana tuyibonera mu bitangaza iba yakoze. Hari umuririmbyi yabuze uko abyita, aravuga ngo yahera mu gitondo rikarenga kageza nimugoroba, ngo akongera agakesha ijoro ari kuvuga iby'Imana yakoze. Ni ukuvuga ngo ngize ngo mbivuge nakerererwa kandi tugakereza. Ndashima Imana ko iki kirori kibaye gifite abantu bangana gutya. Reka nshimire famille Muhima. Reka mpagurutse murumuna wanjye Bucura wisunga haguruka, uriya niwe Bucura mwacu. Ni ukuvuga ngo reka ari we mperaho. Sinavuga abahima bose mu mazina, ariko impamvu mvuze uyu nguyu nuko ninjye mfura, uyu akaba umuherezi. Ni ukuvuga ngo iyo muhamagaye buri munota aritaba akazi, nimba ari uko ari njye mukuru, ariko no kubaha n'ubutwari n'ubufura arabugira. Petit frere, Imana iguhe umugisha. Hanyuma ndashimira ba Muyomba. Kampere kuri ba Muyomba, kandi ba Muyomba nibo ba Muyomba ba SP. Ni ukuvuga ngo ndabashimiye ko mwabaye aha ngaha kandi mwitabye, mwaje muri benshi, mwaje abamama, abapapa baje. Imana ibaho umugisha. Ndasize ko ari nabo ba data bukwe byose. Turabizi muradukunda kandi nanjye ndabakunda, ko ari bibiri byose birajyana. Rero Imana ibaho umugisha. Reka nshimire umuryango wa Kabarore. Nihagira umuntu ujya kugura ikibanza hano mu Rwanda azakigure Kabarore. Kabarore hari abaturanyi beza, Kabarore hari inshuti nziza, ugerayo mutaziranye bikarenga ubushuti bikaba n'ubuvandimwe. Ni ukuvuga ngo Kabarore abakuru abato babyutse mu gicuku turi gutanguranwa n'umuganda. Rero abato, abamama mwakoze, Imana ibaho umugisha. Sinasoza ntavuze umuryango wa Mugera. Mugera ari famille nini kandi nziza, sinakwicara ntayivuze. Sinakwicara ntavuze umuryango hano mu nkambi hose, tuhafite inshuti, tuhafite abavandimwe, tuhafite. Ni ukuvuga ngo abantu bose mwabaye aha mwagize neza, mwakoze, Imana ibaho umugisha. Ni ukuvuga ngo ubu bukwe, reka nsoze, twabuteguye igihe gito gisa n'ikivunye, gisa n'igitunguranye, ariko abantu baritaba nk'abantu bari bamaze ukwezi, amezi abiri, atatu babizi. Ni ukuri mwagize neza kandi mwakoze cyane. Sinareka gushimira Gasegege. Bwana asifiwe. Ndashimira Gasegege kuko ibi bintu byabaye babifitemo uruhare rwinshi. Ndashimira Gasegege cyane. Reka mvuge manyana yanjye Rukeba, twakomeje kuganira ibintu byose twavuganye, twagiye duhuza. Mwarakoze cyane, Imana ibaho umugisha. Sinareka kuvuga aba bana bacu, aba bana kubw'uyu mugambi wabo. Bateguye bakawuhuza, bikaba bigeze uyu munsi. Ni ukuvuga ngo ibintu byo kubaka urugo harimo ibintu birebire byinshi bivunye, ubutayu, imisozi, inyanja, ariko kuba babihurutse bakabigeraho, turabashimiye. Imana ibahe umugisha, turabashigikiye mu bihe byose, umwanya uwo ari wo wose, mu buryo bwose turabashigikiye. Tuzaba turi kumwe namwe aho muzadukenera, turi kumwe, tuzabitaba. Soza kubwo kubashigikira, hari inka nziza nateguye yo guha abana, nibaruhuka bazagera mu rugo tubibahe. Soza, hari umuvandimwe wananiwe kugera aha kubera yari kure, yohereje akawudiyo ntabwo kuzuye umunota. Muri uyu mwanya nagira ngo nsabe ayo masegonda avuge ijambo yateguye, kuko twabigerageje kuvuganaho ngo abireke ariko yanze. Nimumwihangane ayo magambo makeya ayavuge. Murakoze cyane, ntabwo twanga ubusabe, sibyo? Ariko haze kuba harimo inka, sibyo? Icyo dushaka no gushigikira abana, sibyo? Kararegeye mu buryo tutaza gutinda. Sawa, reka dusabe Nshimye Imana kubw'uyu munsi kuba komerezaho. Umunota nurangira turagakuraho. Nshimye Imana buri mwaka twebwe twese, Imana ishimwe. Nshimye Imana kubw'uyu munsi cyane, uyu munsi kuba tukiriho turi bazima. Nshimye Imana yaturinze muri uyu mwaka twebwe twese, Imana ishimwe. Nshimye Imana kubw'uyu munsi cyane w'ibirori by'abana bacu, mu by'ukuri ni iby'igiciro gikomeye. Nshimiye mwebwe mwese mwatwitabye, Imana ibahe umugisha, mwakoze cyane. Nshimiye umuryango wacu wa Muhima, mu by'ukuri mwagize neza, mwatanze umwanya wanyu, Imana ibampere umugisha. Ikindi by'umwihariko nshimiye ba manyana yacu, umuryango wa Gasegege, mu by'ukuri Imana ibahe umugisha kandi mwarakoze cyane. Hanyuma ndashima Imana cyane ku bw'abana bacu kuba barakoze. Haleluya! Mubanze muhaguruke, muze n'ibisirimbo. Mwebwe twese. Twumvikane, mureke twumve ubusabe bw'ababyeyi. Buri muntu uhagarara aho ari, tubyine igisimba cy'umunota umwe, sibyo? Murebe ku masaha, umunota umwe watinze tubura twagiye. Thank you. Murakoze cyane abantu, mutuze rwose, mutuze. Mbere ya byose, nshimiye Imana yuko mpagaze hano umunsi mukuru w'abana bacu. Imana ishimwe. Nshimiye Imana yuko Imana Nshimiye Imana yuko Imana yaturinze muri iyi minsi yose itambutse, ikaba itugejeje kuri uyu mwanya tukiriho, tugihumeka umwuka w'abazima. Bishimiye Imana cyane, Imana ishimwe. Nshimiye Imana yuko Imana yaturinze, twanyuze mu ntambara nyinshi, twanyuze mu bigoranye byinshi, ariko Imana yabaye Imana, Imana ishimwe. Nshimiye Imana yuko tugeze kuri uyu mwanya, ni ukuri duhaha tureba abana bacu bakora ibirori. Nshimiye Imana cyane, Imana ishimwe. Ubundi kandi nshimiye Imana yuko ni ukuri ibi birori by'abana ni byiza cyane, byanteye ibyishimo byinshi, mwaranezerewe, mbura ukuntu mbigira, numva biransize. Ariko ni ukuri kubona tugeze kuri uyu mwanya, mbishimiye Imana cyane, Imana ishimwe. Ubundi kandi nshimiye Imana yuko mubona aba bantu bose bitanze bagasiga izabo, ni byinshi. Ubu nyine abantu imyanya iragoye, ariko bemeye kuvuga ngo basige ibyabo batwitabe twebwe nkatwe, nk'uko turi, nk'uko tumeze. Ni ukuri ndabashimiye mwebwe mwese, Imana ishimwe. Ubundi kandi nshimiye umuryango wacu. Ni ukuri umuryango wacu ni mwiza cyane, urumva, urumvira. Barabivuze bukeya ariko babyumva cyane, barahaguruka barakora. Ndabashimiye cyane umuryango wacu w'Abasegege n'abayashunga bose, ndabashimiye cyane. Ubundi nshimiye kandi umuryango wacu w'Abarundi. Ni ukuri batwitayeho, bagumye kuduha inama nyinshi. Ega biba bigoye kandi birakomeye cyane. Ni ukuri baduhaye inama nyinshi, baradufashije, turabashimiye cyane, Imana ibaha umugisha. Ubundi kandi dushimiye aba bantu bose bahagaze aha ngaha. Ni ukuri ku bwacu ko numva bindenze, simpamva no kukuntu nyabivuga. Imana ishimwe cyane. Ubundi nshimiye abaturanyi. Abaturanyi ni abana beza, ni ukuri twarababwiye baratwumva, baratwitaba. Ni ukuri ndabashimiye cyane, Imana ishimwe. Ubundi nshimiye itorero ryacu ryose rusange. Ni ukuri baratufashije nabo, Imana ishimwe cyane, Imana ihimbazwe yuko batwegereye, yuko baduhaye inama. Ndabishimiye cyane, Imana ishimwe. Ubundi nshimiye umuryango wacu. Ni ukuri bariya bakecuru bavuye kure, bavuye impande zitandukanye mu ntara. Murababona, ni abakecuru tubashoboye, ariko baravuga ngo baraza mu birori byacu. Ndabashimiye cyane, Imana ibahe umugisha. Nshimiye ni ukuri bene data, nabo bavuye kure, baritanze, baraza kudufasha mu birori by'umwana. Ni ukuri ndabashimiye cyane, Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza, murakoze. Ubundi nyari ngiye kwibagirwa abatuzaniye umugeni. Ni ukuri mwakoze, Imana ibahe umugisha mwinshi. Mwaduhaye umugeni mwiza, umugeni w'umutima. Ni ukuri turabashimiye cyane kuri ibyo ngibyo mwakoze, Imana ibibahera umugisha, murakoze cyane. Ahasigaye mugire ibihe byiza, amen. Sogokuru, hagarara ahangaha abantu batuzi. Sogokuru, izi mpano zari hariya inyuma ziba zatambutse kuva kare. Esperance nanone yari kumpitana, yambwiye ngo mubwire uti: "Sogokuru, uri umubyeyi." Uri se wa data, inkona n'umuryango wose, nakugeneye ingofero y'icyubahiro cyawe. Bana bacu, nimurebe sogokuru, dufate kuri iyo ngofero. Maze Esperance, sogokuru aragusumba cyane. Esperance yari yambwiye ngo ayikwambike, ariko ugerageze wuname wowe uri sekuru wabo bombi, barazamura iyo ngofero bayigushyire. Hari icyo bitwaye? Ni sekuru, afite uburenganzira. Sogokuru, sinzi uko ubigenza kugira ngo Esperance bashikire bayikwambike. Mufate iyo ngofero mwembi muyambike sogokuru. Babona mu muhuze ibiganza, dushimire abana bacu, mwarakoze cyane. Maze rero sogokuru, urebera abana, urebe muri kamera babafotore, ariko nimwe muhuze ibiganza ngo tumushime. Urakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Uti kandi muvyeyi tuzagorana. Suhuza abana, nimara uje mu zicaro zawe. Urakoze cyane. Hari impano Esperance yageneye ise wabo najejoro aho aramuhagarariye. Yambwiye ati: "Papa mdogo, ndagushimiye." N'abantu mwe, umuntu wamugabiye inka, umwana na se wabo muzi ibyabo, nawe yari yamuteguriye impano inka itaraza. Yambwiye ngo mushimire. Uti: "Warakoze mubyeyi, ndazirikana ineza yawe, Imana iguha umugisha." Urakoze cyane. Suhuza abana, mugara wicare. Nanone kandi suhuza abana, murakoze cyane. Njyambwira uriya mugabo muhanuzi, njyambwira ngo yize amashuri menshi, yize amashuri menshi, ariko yize mabi. Iyo yiga igisirikare yongera dukubitira bariya bashenzi bari hariya wigize nabi iminsi yose, kuko arabangutse cyane, njya mbimubwira. Urakoze cyane, ako ni akari kanyuzemo. Nanone kandi marene Esperance yambwiye ngo ngushimire. Muzi akamaro ka marene na ba pare, bajya bategura ibintu byinshi, baba basize ibyabo kugira ngo batunganye ibindi. Marene Esperance yagushimiye, ariko rwabahagurukanye na pare, impano ni yanyu. Tera intambwe maze ubasingirize. Si umugore n'umugabo se? Imana ishimwe. Noneho baheruka bicaye mu gatimba, babaye abandi. Mwebwe ntimuza mubibona abageni ngo mubayobe, mubakomere mu mashyi. Mwarakoze cyane babyeyi, Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Ukaba abana muzobagumye hafi. Esperance muragukunda kandi nawe uzakomeza umukunde. Murakoze cyane. Turimo turihuta rero, mugihagaze hano reka dusabe abantu bafite keke mujye juru, mugire hino. Mwayijyanye kure rero kandi umwanya urimo uradusiga. Mutere intambwe za kigabo, mwigire hino. Keke niyo twahereyeho. Keke rero uriya ni umutsima uba ukoranye ubuhanga, ugaragaza ibikorwa by'igikoni. Uti ejo tutazaja kugira abashitsi bagasanga Esperance yagiye gusurana iwabo. Ati tujane mu gikoni rero turebe ibyo dushobora gutekera hamwe. Ibi ni ibiryo batetse bombi. Gira hino, muze hano, muze mbereke. Singiriza Esperance isahani imwe gutyo, hagarara.